ongeye kuba ibihe byiza mwese mukomeje gukurikirana gahunda abaryamu na tiri idarimo kubategurira no kubagezaho tunyurwa no kubona ibiganza tubategurira bibashimisha kuri iyi televiziyo rugaga nyarwanda ruranira ijyango cy’igihugu erayi enipi y'abaryamunga wo gushimira mwe mwese mwakoze sabusikari kuri iyi televiziyo ufite ikinyoma ahakubuye ubaye utarakora subscribe nawe wakihutira kubikora hasi ugakanda no kwiyonzogera ugasangiza abandi ndetse ukaba wanatanga igitekerezo cyawe muri aka kanya muri kumwe nanjye constance muti kureba uko christopher kayumba afungiye kuba yaranze kwitandukanya n'ishyaka rye barafunga arashidi akavuka batandatu ntanera hamwe nta mu rwanda christopher kayumba aravuga ko gufunga kwe ari icyifuzo cy'abanyabubasha ni imwudukisha bibisigaguza miryango Dr Christopher kayumba umwarimu wa kaminuza wabaye umunyapolitike ufunze aregwa gufata abagore ku ngufu yavuze ko yari yarabuwe ko nta n'ishyaka yashinze azafungwa agahera mu munyururu kuri uyu wa kane kayumba yajuriye umwanzuro wo kumufunga iminsi mirongo itatu by'agateganyo wafashwe n'urukiko rw'ibanze i kigali tariki ya gatanu ukwezi gushize ari ukwezi kwa cumi ubushinjacyaha bwavuze ko kayumba atagaragaza ko hari ingingo z'amategeko zitubahirijwe mu cyemezo cyamufunze by'agateganyo we ajurira yavuze ko ibyo aregwa byavuzwe mu binyamakuru bikorera leta hashize iminsi ibiri ashinze ishyaka rwandeze puratifomu foru demokarasi ritavuga rumwe n'ubutegetsi kayumba yavuze ko amaze gushinga iryo shyaka yahamagawe n'abantu atavuze amazina bamusaba guhamagaza abanyamakuru agatangaza ko arivuyemo yavuze ko abo bamuteguje ko natabikora azafungwa agahera mu munyururu yavuze ko gufunga kwe atabitandukanya n'icyifuzo cy'abanyabubasha atubahirije abagore babiri wari umukozi we amurika ko yamufashe ku ngufu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri nawe ufite ubona muto ni wari umunyeshuri mu ishuri ry'itangazamakuru rya kaminuza y'u rwanda akamureka ko yashatse kumufata ku ngufu akamucika akaba yavuze ko urukiko rwanzi ku mifunga by'agateganyo rwirengagije ibimenyetso byo guhuzagurika no kwivuguruza ko wamushinja Sef bosco niyirenganya mwunganira mu mategeko byavuze ko nta kimenyetso na kimwe cy'abahanga cyangwa icy'abaganga biri muri iki kirego kandi ari kimwe mu by'ibanze bigomba kugaragazwa mu kirego nk'iki ubushinjacyaha mu ijambo rigufiya bwasabye ko icyemezo cy'urukiko rw'ibanze kigumishwaho kuko kayumba ataragaragaza niba hari ingingo z'amategeko zitubahirijwe mu ifungwa rye kuko arizo zishingirwaho mu bujurire umucamanza yavuze ko azatangaza umwanzuro w'urukiko ku bujurire bwa kayumba tariki ya cumi z'uku kwezi cumi n'umwe reka duhe dukomeza mu makuru yacu ku ngingo ya kabiri barafunga arashini hakavuka batandatu nta ntera hamwe nta nkotanyi mbere yo kujya kuri iyo nkuru reka tubasomere ijambo ryo muri bibiri ryari riza kugarukamo akaba ari igitabo cya daniyeli umutwe wa gatanu umurongo wa makumyabiri na gatanu aho bagira bati mene mene tekeru upakisini bivuze ko nk'uko ubwami bwa berushazari bweguriwe abamedi n’abaperesi ubwa paul kagame nabwo buzegurirwa abanyarwanda bakunda u rwanda kandi barufitiye umugambi mwiza aho guhora turi mu kiro kitagira iherezo ibi birakwiye kandi biratunganye ni ukugira ngo aho tuza kubywa ibyo jambo muze kuba murizi kuko ntabwo tuza kugenda turisubiramo hakuzimana Abdul yavukiye mu majyaruguru icyahuza ariko mine kinigi muri turefegisire ya ruhengeri ubu ni mu murenge wa kinigi akarere Musanze intara y'amajyaruguru akarere kazwo kweza ibirayi byinshi nubwo ntacyo bimariye abahatuye kuko abambari ba FPL babigize ibyabo binyuze mu makoperative ya Baringa aho bagura ikiro kimwe kibirayi ku mafaranga y'u Rwanda 88 bikagera ikigari bihagaze ku mafaranga 300 akarere kazwo kweza ibirayi byinshi nubwo ntacyo bimariye abahatuye kuko abambari ba FPL babigize ibyabo bakikwizaho indoke binyuze mu makoperatifu ya baringa aho bagura ikiro kimwe kibirayi ku mafaranga y'u rwanda mirongo inani bikagera i kigali bihagaze ku mafaranga magana atatu fibyo byonyine kuko mu kinigi bahatiwe gutera ibireti bivamo imiti y'ica udukoko ariko aho gukiza abaturage babihinga bikize kagame n'abambari be none wahavukiwe biteye imboni batite umushinje ingengabitekerezo ya jenoside no kwipfobya nundi uzakupfura uzamwe kuko inama zambarwa birabaje kandi biteye agahinda kubona hakuzimana abdurashili wakoze ibishoboka byose ngo aramire abitwaga muri jenoside aho yaba mu bigega bya elegitorogaze uyu munsi afungwa nyuma y'imyaka makumyabiri n'irindwi azira gusa ko yavuze ibitagenda bikorwa n'ingoma moto ziya efuperi inkotanyi na kagame w’umwicanyi ubundi ku ngoma ya habyarimana abari batuye muri kariya gace hakuze imana yavukiyemo bumvaga ari abakiga bari ku ngoma nyamara ntacyo abenshi byari bibamaraye kuko ingoma y’akazu yabarizwaga i gashuru abandi bagakurikira bumva bafite ishema ariko mu by'ukuri naryo aya ni amateka dusangiye twese akuze yize amashuri abanza mu kinigi ayarangiza bitamugoye ariko yisanga yagiye kwiga ibijyanye n'amashanyarazi muri ekore tekinike muhazi eteme yahavanye impamyabumenyi y'amashuri yisumbuye rikaba ryari rimwe mu mashuri yashinzwe n'abayisilamu mu buryo bwo gukemura ikibazo cy'iringaniza ry'uturere n'amoko ekiribure jona etinike twibutse ko iyi yari politiki yakozwe na habyarimana iyi politiki iyiringaniza yateye ingaruka zikomeye kuko nyuma y'imyaka ibiri gusa batangiye gushyira mu bikorwa amajanisha mu mashuri no mu myanya y'imirimo abiswe abatutsi baratesetse karahava umunyamakuru wacu wanditse iyi nkuru akatubwira ko ribara uwariraye kuko data undi yabigendeyemo ubwo yigaga muri kaminuza maze amungana afite amezi atatu gusa menya ubwenge twibereye ingozi mu burundi riba rwariraye amahanga arahanda reka twubake kuri Abdul abdurashid hakuzimana wavukiye mu urwo ruburi rw’ibibazo none akaba agiye kugwa muri gereza azira gusa ko yanenze ibitagenda bya efuperi agasa n'uteye ibuye ku karere hakuzimana yari ikimene kuko mu myaka h'ibihumbi maganacyenda wabaga arangije amashuri avuga neza ikinyarwanda n'igifaransa yabaga ari ikimene akaba yakibonera akazi muri minisiteri none uyu munsi urarangiza kaminuza utabona n'akazi mu kagari kubera ireme ry'uburezi ryangijwe ku bushake na Fpr ya kagame birumvikana rero ko hakuze imana wari urangije amashuri yisumbuye mu mashuri y'imyuga yahise ahabwa akazi keza mu kigo gishinzwe amazi n'amashanyarazi mu gihugu cyitwaga eritwogazi icyo gihe kikaba cyarahinduye amazina inshuro nyinshi ngaho reko rubasiko none ubu kikaba cyaragabanyijwemo ibice bibiri amazi akajya muri wasake amashanyarazi akajya muri reg byose hagamijwe kujijisha abashoramari no kwishyura imitungo ivanwa muri ibi bigo igashyirwa ku makote ya fpr ari muri panama no mu bindi bihugu byitwa paradisisiko ibyo rero bikaba bifite ingaruka ku bukungu bw'igihugu muri rusange ari nabyo bituma amadeni u rwanda rufitiye amahanga arenze mirongo inani ijana bya GDP y'igihugu akuzimana kuba yaravuke mu birenge akiga i kigali ari muri bake bize byamuhaye amahirwe yo kumenya amakuru kuko nyine yari ku isoko ryayo ntabwo wamugeranya n'umwana wavukiye Nyabimata akiga i runyongi kuko icyo gihe nta binyamakuru byahageraga n'itumanaho ryakubaga n'amaguru binyuze mu ibahasha yaguraga amafaranga y'u rwanda atanu ariko ukaba wakwandikira mugenzi wawe iposita ikazayimugezaho nyuma y'amezi atanu umwana amaze kubonana icyo gihe byari bigoye mva mani mva mani ya flash iri hese dutangire dukore imiti eeeh haryo nayikize eeeh ariko ingoma z'uno munsi ziriwe zitwika eeee ariko noneho aba bana baha niko shamuhi niko owe na mwene nyiri mbirimba muzindukira mu miziki nti kandi kazi oya muze twe turashaka kuba abadije tukajya dufasha abahanzi n'abandi banyempano b'abanyarwanda kuzamuka umva muze igera henanu sakuza ibisakuzo bikeye ndakugurira icupa nanjye ningutsinda urankura mu bazajya batindurira inka nta musitari wagiye mu bisogororo ndetse no mu ifumbire y'inka muze nawe urabizi mvaye ahubwo ni iryo cupa urarigura hanyuma uzamara umwaka wose utindurira inka urashaka kondosha amanyanga sawa reka ngusakuza ibikakaye gusa sakwe sakwe muze soma shakado uyu mugabo yewe niki rwose uramuziimaruna osewae do dore iyi note ivunje inote ntivunje ni wowe uri buyivunje uramenye uravunguraho na rimwe tukavumbara yose ni ayangiye uwo ni ndera ngera usubizemo gato ya wumva uramoze ntibakomeza se uyu murima twaruguze he ntarakwatiye se reta se yo guhaye wowe wampaye amafaranga ufite amafaranga w'ibihumbi makumyabiri makumyabiri cyangwa wagira akongaganda k'ubushobozi bwawe handitsemo inkingi gahunda irikoze hasi ongera ukubita ihasura ibi genda genda iyo ugiye rwose genda enda afata niba isuperi niba ibikoma byawe ijyane aaaaaah uwo ni seba sebanana ndiriya uyu wa turirimbo uturirimbo turimo karimi kashyari zubaryange n'izindi yari umuhanzi w'indashyikirwa muri muzika no mu gukina amakinami twamuvukijwe n'intera hamwe za emeleni de aha icyo uragitoye noneho reka nkumvise uyu we umbwirwaru we amerika n'umurayi aziya na seya niya niba iducumbikiye ariko nitwibagirwe ngo turabana mu rwanda aho mwikwirwa muvunika Uwo ni wa mwana wacu kizito mihigo uherutse kwivuganywa nyizi ngotanyi za efuperi na kagame wazo e ku ndi kumva umusaza yakanera noneho muze umvira ijwi rya gahebuzo nurangiza umwirere nyiraryo ndakwemera azahirwa umuntu uzakwitura ibyawe ca uwo mubyeyi yitwaga rebeca iririmbaga muri corral y'abadivantiste yihera abagenzi yo ku muhima nawe yishwe n'intera za emmerenide muri jenoside yakorewe abatutsi icyenda na kane mva mpano umusaza ndabona urimo uramudebekera nyamara ara kurahira aho twinikaga rahera kutaramara umwaka urimo uratindurira inka wenyine mva noneho muze Umve mugabo umbwira uwo ari we nawe umbwira ukuntu byamugendegeye ntawe ubonye abumbaze ubone i masaha y'inyange iyi nkotanyi za fpr zaramujururije arahunga kumva wangu va ku byuma reka nkwereke wowe arazani ingoma za kera ukazibaza umuntu wumuvi urabona hari ikintu wavanamo uzabona inka ngo uzaciwe n'amarira ya yoshawa arimo aririra imfubyi asengera abapfakazi bandagaye hirya hino mu bisagara ntuzibaze kubera iki ni kinyamwiduka mva muze mva ko wigenge mwirire itsinda ry'aba basore ni ndabona atari eshesha eee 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 noneho ndumiwe mva ko ntigenge eee banda kakashabiza mwene nyine mbiri mankuziho niko sha ibyo si bya bihugu byo mu kasharu byambara iminyururu mu ijosi ibya bikambara ku mapantaro ibyo si ibyo numvise biririmba byitunganya aho icyo kiragutsinze cyakoze icupa rye ndari guha ariko icyo gutindura uyu nkwacyo ntivuyeho iryo tsinda ni itsinda rya Tafu tafugenge ni itsinda ritigeze rigirira umugisha ku butegetsi bwa FPR inkotanyi zihora zibacunaguza none ko numva nta ntera hamwe nta nkotanyi ubu FPR ndayizinutswe nhinze kugera home. bwaba uudarapo bwayo bwose mwere yazanye mu rugo ndahita mbuta muri wese ndahita mbuta mu musarane bwose banyarwanda abanyarwandakazi nta ntera hamwe nta nkotanyi bose bishya abahanzi aribo bakunze kuvamo bahanuze ibishyanga bose bishya barimo barerera u rwanda bose bishya abaganga bicaye abihaye imana basenye u rwanda n'umuryango nyarwanda nk'uko mwitandukanyije n'interahamwe kandi mukaba mukomeza gusabwa kwitandukanya nazo, zo n'inkotanyi kuko nta nterahamwe nta nkotanyi nta byatsi nta birere ubu butumwa mu bugerejweho n'urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu r a n p abaganga munsi rero hari inyara yatewe ariko fpr iyisubiza inyuma wa mukono mwiza twandikaga wagiye nka nyumberi ubu ni uguhamagara cyangwa ukandika ubutumwa bugufi mu kinyarwanda gipfuye amaso aho u rwanda rugana ni habi cyane tuzirata ikoranabuhanga nyamara intareme ry'uburezi bipfiriye rimwe byose mwaka mwakwiga umunyarwanda mirongo icyenda n'umwe ubwo amashyaka menshi yageraga mu rwanda ku busabe bwa mitera hakuzimana abdurashil wari ukomeye muri iki gihe kuko yari yariyeze anafite akazi mu kigo gikomeye afatanya n'abandi bayisilamu gushinga ishyaka rya nyandemokarasi rya kisilamu Parti demokaratike isilamike pdi uyu munsi ryabaye amateka uko efuperi yaribohoje iri gira paki demokarati ideyare rikomeza kwitwa pdi ariko umwimerere umwihigihumbi magana cyenda mirongo icyenda n'umwe wajyanye na jenoside bituma hakuzimana rivamo bya burundu nange arinjye nta kintu ari gukora none uyu ni umunyamakuru wanditse iyi nkuru bivuga uyu munsi itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda uko ryatekinitswe na tito rutaremara ntiryemera gushinga amashyaka ashingiye ku turere cyangwa ku madini ibi ni byatumye islamic ihinduka ideale maze basheye bakomera amashyi kagame mu gihe akuze imana yaboreraga muri gereza ni nabyo byatumye ishyaka rya nayinzira ryitwaga Parti demokaratike kerecien Pdc rihinduka pariti demokaratike sentirisi pedese maze nayinzira ashatse kwiyamamariza kuba perezida ahita yicwa amarabira ubu nawe ukimuvuga nyamara mu masezerano yarusha bari bamugize minisitiri wibidukikije n'ubukerarugendo minnetto ibyo byarangiye nk'ibyo kwa mpungeri wanyaka nyakamirunanyoni akuze imana yagize uruhare mu gushinga pdi afatanyije na mukama Abbas wo mu bugarama ubu akaba ari we urimo kumugambanira yitwaje urwego ariwo rw'umuvunyi wungirije harimo kandi amuswed we uvuka mu ruhengeri ariko ubu fpr yamugize amateka hakabamo sheke kibatajuma wanabaye umupfi w'u rwanda igihe kitari gito ndetse na sheke umaya andre abib wakoreye fpr ikamuhemba kwangara rashib baravuke mu ruhengeri ari umuyisilamu yakoze uko ashoboye azamura abo mu ishyaka rye bimeze neza nk'uko buri wese yazamuraga bo mu gace ke cyangwa wo bahuje ishyaka pedel ishamikiye kuri mnnide nyuma yyimi na cendanamn cyend nakane yahise ihindura uruhande yit ijya ku handa rwa fpr ari nako ihindurirwa izina ushek musafazil wamaze igihe kinini aburana muri gacaca yabaye umwere fpr ihora imugabira inyanya nyamara akiyogerwa ko shek andre bumaya habib yahunze naho sheke amuri Suwede akaba yarishwe amarabira n'imfubyi yasize zabaye mayibobo umugore we aba indaya biba bibabaje kuvuga amateka nk'aya ariko nta amateka yacu tugomba kuyavuga uko asa kose imbaraga za politiki zatumye habaho ivunja n'ivunjisha ryatumye barwarakabije na ninja bakorerwa mu modoka n'imirimo myiza bimeze neza nk'uko pede yahinduriwe izina maze rashidi yivumbura ubwo kuko atibonye mu ishyaka yagize uruhare mu gushinga abonye rigiye ku ruhande rwa fpr Rashid yumvikanye ku maradiyo mu kwezi kwa gatatu umwaka ibihumbi bibiri avuga ko faserivisi imungu yeguye kuko umwanya yarimo wa perezida w'igihugu ari agakingirizo kandi byari byo kuko hayoboraga viz perezida paul kagame akaba na minisitiri w'ingabo na chef d'état dutamajwi ikibigaragaza ni uko nyuma y'uko bizimungu yeguye iyo myanya yose yahise ivanwaho uhereye kuva perezida kagame rero yari yerekanye uwo ari we ikinyamakuru kuri cyari cyarashinzwe na mpayimana iri wari warize itangazamakuru i Kinshasa nyuma akaza no kuba umudepite cyasohoye inkuru mu kwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi bibiri ivuga ko hakuzimana abdurashid yemeje ko bizwi nk'ingupasiteri yari agakingirizo yabeshye abanyarwanda ariko anongeraho ko nta cyiza yiteze kuri fpr none nyuma y'imyaka makumyabiri n'umwe bivuze birangiye imwirengeje ni agahinda gakomeye ni agahinda gakomeye ko na rashid wegetswe icyo ari cyo fpr akanabibwira abanyarwanda none ikaba igiye kumwica bakatubeshya ko yiyahuje amashuka nka kizito mihigo nyamara twarabwiwe nitwumve mu gihe bizimungu pasiteli ashinjaga ubuyanja rashidi yarayiyobotse vuba cyane kuko yumvaga rigiye kumuhanagura amarira yatewe na pedeyi ariko Fpr ihita kubitira mu gafuka irisomera muri daniyeri gatanu umutwe makumyabiri na gatanu nuko rashizwa ubundi ababaye imfubyi bwa kabiri ibyatumye afata ikaramu yandikira kagame mwakumbi na gatandatu amusaba kungana bizimungu aho gusubizwa arafatwa yitwa urubozo akurwa amenyo arafungwa imyaka umunani yose nta dosiye yashyikirijwe urukiko hagamijwe kumucicikesha gusa mbega gahinda abasesenguzi bavuga ko Rashid atari umuntu wa nyawe zelegity pexson wo kunga paracetor bizimungu na paul kagame nyamara makumyabiri na gatatu yumvikanye kuri bibisi avuga ko guhindura ibirango by'igihugu harimo ibendera indirimbo yubahiriza igihugu ari ukugurisha u rwanda none bigaragaye makumyabiri na makumyabiri n'umwe uyu munsi tuvugana ababaye mu buyanja bose hasigaye ladislas usigaye yica agakiza muri minaroke kuko yamenye guhindura ubuhande akinjira muri fpr mujye gihe kuva makumyabiri na gatandatu rashid we yahoraga ahindurirwa amagereza kuva intsinda muri rwamagana imanga muri nyanza igihe umuntu arakenera wa kigali n'andi magereza menshi yagiye yimurirwamo nyamara atitawe ko ataragezwa imbere y'urukiko ngo rumukatire ibi byose byabaga kubera yanze gufata kuri yahurukari agifungurwa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane yongeye kumvikana avuga ko umujyi wa kigali wamwibye umushinga wo kwishyuza parikingi kuri twe tubona ko yagize ubwonko bwa yo kuko umushinga we usigaye ukorwa na miska yabuze yitwa kvss none ubu abahoze ari abasirikare bararya nyamara rashidi akaburara nyamara rwe wazanye umushinga rashidi akimara gufungurwa mu na cumi na kane yahuye n'imanza zo kuburana imitungo n'umuryango nyuma y'u mwaka na cumi na karindwi yumvikana abyina nk'usobanya bituma hasa nk'ikavugimana utwara fizo unavukana na rashidi amwihakana mu magambo mabi avuga ko nawant utumye kuba umuvugizi w'abakiga cyangwa abahutu birababaje uko FPL yatumye abantu bihakana abo bavukana ejo bundi aho youtube isakariye mu rwanda rashiri yumvikanye anenga ibitero byo mu kinigi ko ari amayiri ya FPL yo kugira ngo bice abahutu ndetse anasaba ko kwibuka jenoside yakorewe abatutsi byhagarara hakibuka abanyarwanda bose nk'uko byagendaga mu nzira ya gicurasi gusa yaje kwerekana uko we yaramutse ashyizeho guverinoma yaba iteye ibi byamukururiye urwango rukomeye rwa fpr abambari ba fpr buriye kuri iki kiganiro cya rashib bamusabira kubambwa nk'umugome nyamara nta kintu na kimwe yavugaga kitari cyo rashib yibagiye ko idamu angana karasira bafunzwe bazira gusa ko bavuze ibyo batekereza nyamara itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda mu ngingo ya mirongo itatu n'umunani byemera guha buri munyarwanda rubuga rwo gutanga ibitekerezo uko abyumva ese nti kindi bari kumushinja rashid yibagiwe umuhanano wa mihigo wo kuvuga ko jenoside yamugize imfubyi je itamwibagiza abandi bantu bazize butiswe jenoside mm -hmm. mu nyandiko ya rashid yise umushinga w'amahoro ku banyarwanda no mu karere yanditse ku itariki makumyabiri munani ukwezi kwa cumi na makumyabiri n'umwe umunsi yagombaga kwitaba muri rib yamuviriyemo ibyago bikomeye muri iyo nyandiko yagiraga agatsi perezida akwiye gukomeza kuba paul kagame arongera ati minisitiri w'intebe yakomeza kuba Edouard ngirente iyo bamwita eduard nsinyene uko yirirwa asinya ibyo nawe atemera neza ndetse anagumisha jean marie vianney gatabazi ku mwanya wa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu gusa mu rwego rwo kunga abanyarwanda yazanyemo ibicibwa bya Fpr birimo twagira mu ngo ufosite ingabire victoire yumvaga yaba minisitiri w'ububanyi n'amahanga no gucyura impunzi n'itegeka thonest yagize minisitiri w'ubuzima Evode wizeyimana kugira kugira kure ya generali yirengagije ko kagame yamugize senateri agarura minisiteri y'umutekano mu gihugu ayiha Tom byabagamba yirengagije ko iyi minisiteri iriho mu buryo bwa baringa na Tom byabagamba akaba yarasomeye muri daniyeli yitabwaho icya gatanu mirongo makumyabiri na gatanu ku mategeko ya kagame ashyiraho minisiteri y'itangazamakuru itabaho mu rwanda ayiha uwitwa karenze flora udafite icyo azwiho mu rwanda rw'ubu ariko wibera utaba muri canada urukiko rw'ikirenga arwanaganda berinari wanzwe na fpr kubera gushaka kuba perezida we yiha minisiteri ishinzwe ubutabera n'ubworoherane nyamara itabaho mu rwanda ashyiraho n'abandi tutarundura hano nyamara yirengagije ko yashyiragamo abafunzwe abagifunzwe nabo fpr yahejeje ishyanga birumvikana ko abambairi ba fpr bari babonye icyo bururiraho ngo bamwirenze byahise biba uwo munsi arafungwa ku itariki ya makumyabiri n'umunani ukwezi kwa cumi umwaka bibiri na makumyabiri n'umwe aya makuru atariho umugungugu n'ahandi wayasanga ari ku baryamaguru na tevi kora sabusirayibe uduhe layike ukoresheya unatange igitekerezo cyawe ubundi udukurikire kuri Facebook yacu ranp abaryankuna no kuri twitter ati abaryankuna ushobora no kutwandikira kuri email yacu abaryankuna akadomo info at gmailcom ahasigaye <tipos> ukurikirane niyumvire uko baryankuna bakubikira ikinyoma ahakuye n'ahakorobya reka twimi ke mu kegeranyo twabateguriye yari kandi yashyizeho abajyanama barimo rutaremara tito ruca Boniface pasiteri bizimungu twagira mungu fosite Ndangiza kabaramba aluvera udasingwa tewuje noburo marara padi tomasi na himana n'abandi bose hamwe bakaba icumi barimo bane baba mu rwanda n'abatandatu bo hanze yarwo ibi ntabwo byari kurebeka neza mu maso y'abambere ba efuperi n'agatsiko bayoboye iyi guverinoma yarashidiye yamukururiye amakuba kuko umunsi yayisohoye yaraye muri gereza ntank'ayakiyemabere kuko se wa mbere wari ushyizeho guverinoma mu yindi ati kunyakwigendera yahetse mu ruhu rw'imbwa yabaye iki mu mategeko bavuga ngo nta tegeko nta cyaha icyarashidiye akoze cyo gushyiraho guverinoma giteganywa n'irihe tegeko none ngo arafuzwa uko yapfobeje jenoside urwitwazo ibi ntabwo bishobora kumarwa no gufunga abantu cyangwa kubica hakenewe kubana bana mu kwanzura twavuga ko uko igitekerezo cyarashize icyakirwe kandi u yari yagiriye imbabazi abicanyi byerekana ko inzira y'ubutabera bushingiye ku mategeko ariyo izakemura ibibazo by'u rwanda fpr yavuniye ibiti mu matwi yiyemeza kuzuza abanyarwanda bafite ibitekerezo byiza mu magereza aha rero niho duhera tuvuga ko abambari ba kagame bafunga umwe hakavuka batandatu kuko igihe bicaga n'umugabo bagafunga kizito na na muhanga bumvaga nta wundi uzavuga bafunze karasinara na idamange bumvaga ikibazo gikemutse ariko ntibyatinze barashyidhi baraje n'abandi bazaza kugeza igihe tuzapfa cyangwa tukarokoka ariko igihugu cyacu tugakiraga abana bageze ku nyungu z'imyunduramatwara gacanzigwa fpr n'agahuturu kawe ntaho uzagukundura reka dusoze amakuru yacu dushimira itsinda rigari ry'abanyamakuru ryaduteguriye mwagejejweho nanjye constance mukeye naho ubutaha